Dutangiranye n'umuryango urimo urasangira ibyo kurya, umugore arimo arasarva, umugabo akamubaza ati: "Iyi ni ya salade yanjye nkunda?" Umugore ati: "Yego." Hano bari kumwe n'umusore ufite akantu mu ntoki, afata icyo kunywa yari ari kunywa, asomaho, atereka hasi, atamagara ati: "Candy." Umukobwa ahita ahindukira aramureba, arangije umusore ahita ahaguruka, akuraho intebe, arapfukama. Amaze gupfukama, mu byishimo byinshi, ubona ari ibintu yishimiye ko agiye gukora koko, ahita areba umukobwa. Umukobwa nawe aratungurwa cyane, gusa mu byo yari yishimye. Umusore ahita afungura ka kabogisi kaba karimo impeta, ariko uko tubibona umwanya w'impeta harimo agapapuro. Ni ibintu bidasanzwe. Umukobwa aratungurwa, arangije aravuga ati: "Ibi ni biki?" Umukobwa ariko aragafata, areba umuryango wiwe, ubona byamutunguye nawe nk'uko byagutungura. Ubwo mama we wari kubaseriva baricaye, papa Kendi nawe bararebye. Mu bigaragara uyu ni umukunzi wa Kendi yari yazanye ngo basangire ibyo kurya n'ababyeyi biwe. Arangije ahita afungura ka gapapuro, abona handitseho impeta y'amadolari 10,000. Umusore ahita amubwira ati: "Ntabwo mfite ubushobozi buhagije bw'akanya kuba nakugurira iyo mpeta, ariko ndabigusezeranya ko iyo mpeta y'inzozi zawe nzayikugurira nkayikwambika." Papa Kendi ahita abireba, abona biramurenze. Kendi ariko we aba arabyishimiye, mu bigaragara aramukunda kandi aramukunda cyane. Ahita amubwira ati: "Iki ni cyo gihe cyo kuba noneho nakubwira nanjye ikindi ku mutima, nanjye nkaba nagusubiza." Ataramusubiza, papa we ahita ahaguruka, ahita amwaka ka gapapuro vuba vuba. Amaze kukamwaka, Kendi biramutungura cyane. Bimutunguye, Lucky nawe biramutungura, umukunzi wa Kendi. Bararebana, bamaze kurebana, papa Kendi atamubwira ati: "Lucky, nkurikira ku ruhande tugire ibyo tuvugana, utongera tugaruke mu kanya." Lucky areba umukunzi wiwe, mbona bimutunguye. Papa Kendi ahita aza hano ku ruhande. Amaze kuza hano ku ruhande, afungura akantu k'agatabo. Amaze kugafungura, arangije atangira kugira ibyo asinyaho, yandikaho. Lucky muri ako kanya nawe aba aramusanze nyine ku ruhande nk'uko yari amaze kumubwira. Papa Kendi ahita amureba, amuhereza agapapuro, mu bigaragara ni sheke yari amusinyiye y'amafaranga. Arangije ahita amubwira ati: "Yakira avance, ubwo ngubwo ibindi tuza kubivugana." Lucky ati: "Avance y'iki, ko nta kazi twakoranye cyangwa tugiye gukorana?" Ahita afata ya sheke, ahita amushyira mu mufuka w'ishati, bigaragara yamusuzuguye cyane. Arangije ahita amubwira ati: "Ejo akazi karatangira, uzansange ku biro ngo akazi keza, kazi kaguhemba n'umushahara muzima, maze nawe ugire icyo ugeraho." Akiri muri ibyo, ahita yigendera muto aho ngaho. Lucky ahita amubwira ati: "Buretse gatoya." Ati: "Njye nta kazi nkeneye, mfite akazi." Ubwo rero sinumva impamvu y'akandi kazi. Papa Kendi ahita amuseka cyane, atari ko wa musore urasekeje rwose. Ati: "Akazi uragakeneye, uragakeneye kuko ntago ubashije kuba wagira icyo ugura. Akazi rero uragakeneye kandi gafatika kaguhemba neza." Ati: "Niba utagakeneye, ubwo ngubwo undekere umukobwa, kuko ntabwo uzabasha kumuha ibyo ukeneye byose." Mu bigaragara nyine uyu mugabo ntabwo yarishimiye uyu musore ko atabashije kuba yaporopoza umukobwa wiwe mu buryo mbese nyine buzima bufatika. Bahita bagaruka ku meza. Papa Kendi ahita avuga ati: "Ok, karibu nanone." Ati: "Hari icyo ushaka kuba wabwira Kendi se?" Umusore arahagarara, bahagarara imbere. Kendi nawe ubona afite amatsiko yo kugira icyo yumva. Lucky ahita aterura ati: "Urabizi Kendi, ndagukunda kandi nifuza ko twazana ubuzima bwanjye bwose." Mama wiwe arabireba, papa Kendi nawe araseka bitewe wenda n'uko yumvaga hari ko abyemeye. Kendi nawe arishima. Nuko muri ako kanya Lucky ahita ahinduka mu maso, ahita areba papa Kendi, amubwira ati: "Mfite inzozi nshaka kuzageraho kandi nzazigeraho, ariko numva nta mafaranga yawe nkeneye." Papa Kendi ahita ahinduka mu isura. Kendi nawe ahita areba papa wiwe, ahita amenya ko yari yagiye kumuha amafaranga. Umusore ahita afata ya sheke arayica. Amaze kwica, aramubwira ati: "Ibintu nzabyigeza, byo nshaka byose nzabibona, kandi akazi kawe ntabwo nkakeneye, ntabwo nakorana nawe." Bagenda, ahita amubwira ati: "Ngaho nsohokera mu nzu." Kendi nawe ahita ahaguruka ati: "Papa, ibyo ni ibiki? Ibyo ni ibiki uri kunkorera?" Kukivanga mu mubano wanjye?" Papa ahita amubwira ati: "Ibingibi ntabwo bikunda." Kenda ahita amubwira ati: "Njyewe umusore ndamukunda, kuki wamumbuza se? Ntabwo byumvikana." Papa Kendi ubona atabyishimiye. Kenda akomeza kumubwira, papa we nawe atamubwira ati: "Ibingibi ntacyo byakumarira, hano uyu nguyu yakumarira iki?" Mama Kendi we ahari aratuje, umugore utuje cyane, aracecetse, arimo arabona ari filime ahari iri kuba. Papa Kendi ati: "Reba iyi telefone, urabona ibi yabikugurira? Urabona uyu muntu utagira ahawe, utagira icyo yimariye, hari ikintu azakugezaho wowe? Reba ano mashanete wambara ya zahabu, amaherena wambara, ibintu byose wambara, urabona uyu nguyu azakugeza ku ki?" Aramutonganya cyane ati: "Reba wambara zahabu." Ati: "Byonyine kugira ngo ibi ngibi abe yabikugurira, byibura byamusaba kuba yagurisha impyiko, urabyumva? Ubwo rero ntabwo ndi kumva impamvu y'ibi ngibi." Lucky biramurenga, ubu nawe ari wowe byakubabaza kubona sobukwe yagufata gutya, ariko nta kundi nyine byagenda. Papa Kendi ahita amubwira ati: "Ngaho kuramo ayo makote meza y'abanyamideli wambara aba ahenze, uyakuremo yampereze, iby'agaciro byose ubimpereze, maze nurangiza ukurikire uyu musore wawe wakunze utazagira icyo akugezaho uretse kugushyira mu marira gusa. Ndabizi uzagaruka, kandi uzagaruka urira urimo uranyinginga. Ubwo rero ibi ngibi byose ntacyo byaba bimaze. Njye narakureze rwose, ngomba kugushakira umuntu ugukwiriye." Kendi biramurenga, nawe ari we byakurenga muntu wanjye, ntabwo biba bishimishije na gato. Lucky arabireba, Kendi agahinda karamwica kubona papa wiwe atishimiye umukunzi wiwe yumvaga bazana abana. Papa ahita amubwira ati: "Ok, ntacyo, niba wumva ibintu byose dufite hano, byose dufite wabisiga, nta kibazo rwose, mukurikire mujyane, mugende aho ushaka hose, mbahaye rugari, ariko uzaririra mu myotsi, nta kintu azakumarira, uzagaruka rwose uri mu marira kandi unyinginga ngo nkubabarire, kandi sinzakubabarira." Kendi agahinda karamwica, biramurenga, nawe ari wowe uri mu mwanya wa Kendi wamwumva rwose areba umukunzi wiwe. Lucky nawe aramureba, arangije Lucky ahita amubwira ati: "Waje tukajyana." Kendi arabireba, areba umuryango wiwe, areba se ndawusigaye, se ndahitamo umuryango, ndahitamo umukunzi? Nawe ari wowe inshuti yanjye wahura amahitamo rwose. Ariko aramubwira ati: "Umbabarire rwose Lucky, ntabwo byakunda." Ni nko kumuhakanira ati: "Ntabwo byakunda ko tujyana rwose, umbabarire, unyihanganire." Lucky urumva nta yandi mahitamo yari afite atari ukugenda. Papa Kendi ahita abireba, arabyishimira, yarashimishijwe n'umwanzuro umukobwa wiwe afashe, ariko mu bigaragara Kendi ntabwo abyishimiye, agahinda karamwishe, ahita agenda, ahita basiga ku meza. Papa ati: "Mukundwa, mukundwa, garuka, garuka tugire ibyo tuvuganaho." Kendi ariko aravuga ati: "Wapi, ndeka." Mama Kendi atamubwira ati: "Uramubabaje, umutima we urawushenjaguye, urawukomerekeje cyane." Papa Kendi arabareba barimo bagenda, naje aramubwira ati: "Mugaruke ariko tugire ibyo tuvugana, mugaruke, ntabwo ari uko byagakwiye kuba bigenda, muze tubiganireho. Njyewe nta kibi mwifuriza, ndimo ndamushakira umuntu umukwiriye uzamuha ibyo akeneye byose bahuje." Nuko haciyemo iminsi itari mike, itari na myinshi, turabona rwose muri salo papa Kendi afite umushyitsi w'umusore, ngo ati: "Nishimiye guhura nawe." Umusore ati: "Nanjye nishimiye guhura nawe." Ati: "Ni iby'agaciro rwose." Kendi muri ako kanya barinjiye muri salo, araza abasatira. Papa ati: "Ngwino, ngwino, nta kibazo, umukobwa wanjye." Ati: "Ngwino rwose twiyungeho." Kendi ubona atabyishimiye ati: "Okay." Ati: "Nta kibazo." Aratambuka, aza imbere abasatira. Papa we ati: "Bamwita Jordan, Jordan turakorana, papa ni inshuti yanjye." Ati: "Rero nari narifuje ko mwahura, mukamenyana, mukagira n'ibyo muganiraho." Kendi arahagarara, aramureba. Jordan yarangije n'ubwemezi bwinshi atamubwira ati: "Ufite umukobwa mwiza." Kendi ubona biramurenze, ubona ntabyishimiye, ubona uwo musore rwose ntari kumunyura bitewe n'uburyo yifashe. Papa Kendi atamubwira ati: "Tuza, icara hasi nyine tuganire twese turi kumwe." Jordan aramubwira ati: "Rero Jordan n'ubwemezi bwinshi, ubona yabikabirije, yigize umuntu wa danger. Ndamubwira ati: "Rero nk'uko nari narabikubwiye, tuzajya muri Monaco, ariko ubukwe ndumva buzabera ku birwa bya Caribbean." Papa wiwe nyine arabireba, Kendi nawe arabireba, avuga ati: "Buretse gatoya, ibi ni ibiki murimo muravuga? Ni ubukwe bwoko ki ko ngewe ntabizi? Bimeze biti?" Ubona nawe byamucanze. Nuko Jordan ahita amureba, aramwiyorera, abwira papa we ati: "Nk'uko ubizi, ibi byose nibirangira uzaza dukorane muri kampani yacu, kandi ndumva ibyo ngibyo ari byo byiza kuri wowe." Papa Kendi arabyishimira. Mu bigaragara n'umusore urashaka gushyingira umukobwa wiwe. Kendi aramubwira ati: "Ariko ntabwo nzi ibijya mbere." Jordan aramureba ati: "Ibiki se?" Papa aramubwira ati: "Tuza mukobwa wanjye, mba ndimo ndagupangira ibintu byiza kandi bigukwiriye rwose, byiza bizakunezeza." Nuko Kendi ahita amubwira ati: "Uyu nguyu se? Uyu nguyu ntabwo nigeze mukunda." Akivuga gutyo, Jordan ahita amubwira ati: "Ibyo birahagije." Kendi aratungurwa noneho ukuntu ari kumubwira nabi, ati: "Rekera aho ngaho, urukundo, urukundo se ni iki? Ngiye mfite ibintu byose, nzaguha ibintu byose by'igiciro wambara, ninjye ubiha papa wawe. Ubwo rero ntabwo numva impamvu avuga gutyo, kandi ntiwongere no kunsakuriza." Ati: "Rwose utuze, mbese ureke kumena amatwi." Kendi bihita bimutungura, umuntu uri kumubwira nabi ntamuzi mbese, ariko na papa we ukabona aratunguwe. Ariko buriya iyo umuntu ashaka amafaranga biba bigoye. Nuko Kendi arabareba ati: "Okay," ati: "Noneho ubwo bimeze gutyo, reka njyewe nigendere, ubwo musigarane ibyanyu, ubwo bukwe bwanyu nabyo sinzi ubwo uko bizagenda." Akihaguruka afata telefone, ahita ayimuterera, ahita afata isakoshi yari afite nayo ahita ayiterera Jordan, ahita akuramo n'ikote naryo yari afite arimutera, ati: "Okay, ntacyo, ibyo by'agaciro byawe bigumane niba wumva ari byo biri kujya mbere kuruta urukundo." Ati: "N'ano mahereni, ibintu byose by'igiciro data yagiye anzanira, niba ari wowe wagiye ubimuha, ati gumana ibyawe, njye ndigendeye." Nuko babitereka aho ngaho ku meza, avuga ati: "Njye ndagiye." Papa aramubwira ati: "Mukobwa wanjye, urimo urajya he?" Kendi aramubwira ati: "Njya hehe?" Ati: "Ndagiye nyine, ibyawe bigumane, ugumane n'uwo musore wawe wumva ushaka kunshyingira." Papa aramubwira ati: "Kendi, garuka, garuka." Kendi ati: "Wapi, njye ndigendeye rwose, ibi ntabwo nabishobora kandi ntabwo nabivamo." Papa Kendi bigaragara yari asebye imbere ya Jordan. Yaramwijeje ko uzamuha umukobwa. Jordan nawe yarigize umuntu wa danger, yumva ko ibintu byose bizagenda neza. Nuko barangije bararebana, babona babuze icyo bakora. Haciyemo akanya, baburije, mama Kendi bari muri salo, arimo arisomera igitabo. Nuko papa Kendi araza ati: "Uzi ko yagiye koko? Umukobwa wacu yagiye." Arangije afata icyo kunywa, asuka mu kirahure. Mama Kendi aramubwira ati: "Yego, yagiye nyine, wamushyizeho igitutu, ariko ubwo ngubwo wenda azagaruka, reka turebe." Papa Kendi ati: "Igitutu cyiki se?" Mama Kendi aramubwira ati: "Wamushyizeho igitutu nyine ngo ashakane n'uwo ushaka, kandi ntabwo byakunda." Papa Kendi ahita amubwira ati: "Ariko umugore wanjye, ntabwo kuki mutanyumva? Mba ndimo ndamushakira ibyiza, uriya mwana ntabwo azi icyo ashaka mu buzima." Ni uko nguko arangije ahita aza amubwira ati: "Ariko ugomba kuba wamfasha tukamwumvisha uko ibintu bigomba kugenda." Nuko arangije ahita aza yicara mu ntebe umugore we yari yicayemo, mbese arimo aramusaba ubufasha ko hari agenda akamwumvishiriza umukobwa wiwe ko agomba gushyingiranwa na Jordan kugira ngo agire aho amugeza. Nuko mama Kendi aramureba, aramubwira ati: "Okay, ni ubufasha bwanjye ndabuguha, ibyo nta kibazo rwose, nk'uko nsanzwe mbikora ngufasha mu bindi, n'ibi nabyo ndabigufashamo." Ahita aza aramwegera neza, aramureba, aramubwira ati: "Rwose ubufasha ndabuguha, wigira ikibazo, ntugire ikibazo mugabo wanjye." Papa Kendi ubona biramunejeje ko ahari agiye kubona ubufasha buturutse ku mugore we. Amubwira ati: "Ariko ujya wibuka ukuntu wansabye ko twabana?" Papa Kenda ambwira ati: "Ibyo byarahise, nibyo, imyaka yashize, abantu baratandukanye, ibintu byarahindutse, rero sinumva impamvu bigaruye." Mama Kenda ati: "Okay, ariko ntabwo wakwiye kubyirengagiza." Nuko mama Kenda ahita amubwira ati: "Wibyirengagiza," ati: "Ujye kuzana amafoto se basi kugira ngo mbikwibutse." Papa Kenda amubwira ati: "Ibyo ntabwo ari ngombwa, ibyo byararangiye, kandi rwose ntabwo numva aribyo twakagendeyeho muri iki gihe. Ibyo nta mpamvu, ibintu byararangiye. Njye ndimo ndamushakira icyiza, nawe urimo urazana uko nagusabye ko twabana. Tisi ubwo urumva ibintu birahurira he?" Mama Kendi aramuseka cyane, aramubwira ati: "Urabyibuka ariko, uribuka ukuntu byari bimeze se? Ni ukubera iki wababangamira?" Pakendi arabireba, amubwira ati: "Ibyo muba murimo ni ibiki? Ariko njye ndimo ndamushakira icyiza." Mama Kendi ati: "Ndabyumva," ariko rwose nawe ugomba kugira uko ubigenza. Nuko papa Kendi akomeza kumuganiriza, amubwira ko yamufasha kumvisha umukobwa wiwe. Nuko mama Kendi aramureba, aravuga ati: "Okay, nta kibazo, noneho gusa ujye wibuka uko twahuye." Papa Kendi ati: "Ndabyibuka," ati: "Ndabyibuka, kandi nubwo twari dukennye ariko twarakize, ubu ibintu byose ndabiguha. Ubwo rero ndumva nta mpamvu." Mama Kendi aramuseka, amubwira ati: "Okay, ndabyumva, atari kumenye ko nagukunze udafite amafaranga, ngo ukunda unanayafite. Wibuke ko twamenyanye uri umukanishi, kandi unansaba ko tubana wakoresheje igishishwa cy'ubunyobwa ariyo mpeta. Ubwo rero ntabwo numva impamvu wabangamira abana. Ibyo rwose nta mpamvu. Urukundo ntabwo rugendera ku mafaranga, urukundo ntabwo ibyo ngibyo rubyitaho. Umuntu agukunda iyo afite, akagukunda utanayafite, ibyo ngibyo byose ni ibintu bishoboka." Nuko arangije amubwira ati: "Ubwo nibwo bufasha njye numva naguha." Nuko papa Kendi ubona ari ibintu nyine bimwibukije ibihe bya kera, ukuntu hari babanye bitameze neza, ariko ubu ngubu bikaba byaragenze neza. Mama Kendi ahita amuhaguruka iruhande, yongera yicara ahandi, arakomeza yisomera igitabo cyiwe nk'uko yari amusanze n'ubundi arimo aragisoma. Papa Kendi nawe yicaye ku rundi ruhande, bigaragara ko amwibukije ibihe, agatuma hari yongera kwitekerezaho, arongera yitekerezaho rwose, ubona hari ahantu bimukuye n'ahandi bimujyanye. Mama Kendi nawe mu gusoma igitabo akajya amureba, hari ku mutima akavuga ati: "Okay, tekerezeho." Muri ako kanya hari undi nawe uri hano ari gusiga amarangi, umusore mwiza cyane rwose. Uwo nta wundi ni Lucky, arimo arasiga amarangi ibishushanyo byiwe. Arangije kubisiga, ahita ubona ko bimeze nk'aho abyishe ibyo yasigaga, ubona biramubabaje. Arangije ahita afata akaroso yasigishaga, ahita akajugunya inyuma yiwe, mbese ubona arabyishe, ntabwo abyishimiye. Nuko muri ako kanya kiri aho ngaho haba haje umukobwa, ahita atoragura ka karoso yari amaze guta. Amaze kugatoragura, Lucky yahindukiye abona ni Kendi umukunzi wiwe, aramureba, aramureba, arongera aramureba. Kendi nawe ahita azamusanga, abona afite akamwenyu mu maso, aza amusanga gake gakeya, bararebana. Bamaze kurebana aramubwira ati: "Yakira," amuhereza ka karoso kiwe yasigishaga. Lucky aramureba ati: "None?" Umukobwa ati: "None tubigenze bite?" Ati: "Ngaho banza uvuge." Umukobwa nawe ati: "Ngaho banza uvuge." Mbese bimera nk'aho bari kugenda bahurirana mu magambo, birabarenga nyine, mbese nk'abantu bakundana. Bararebana, bamaze kurebana Lucky aramubwira ati: "Umeze ute?" Undi nawe aramubwira ati: "Meze neza rwose, nta kibazo." Lucky akomeza amureba, ubona amwishimiye. Mu bigaragara, nubwo papa Kendi yamubwiye nabi, ariko we ntabwo yabyitayeho, yakomeje kumukunda, harategereje ko igihe nikigera umukunzi we azamuzira. Arangije ahita amusingira, aramufata mu mutwe, arangije agiye kumusoma, ako kanya haba hinjiye abandi bantu, bahita babarogoya, barahindukira barebe se ni bande baje kutureba aha hantu. Mu kubona babona ni papa Kendi na mama Kendi baje babasanga. Nuko arangije umuhungu ati: "Reka njye nisubirira mu kazi, ndabona." Nuko. Arangije umukobwa aramubwira ati: "Buretse, reka tubanze twumve icyo bavuga, twumve ikibagenza." Papa Kendi arabireba acishije makeya, arabireba, aramubwira ati: "Rero igitumye nza ahangaha ni ukugira ngo..." Mbese biramunanira kuba yabivuga, ariko umugore aramubwira ati: "Tuza, tuza." Aramuturisha: "Tuza uvuge ikitugenza." Arongera aragaruka, arahagarara. Arangije Kendi areba Lucky, bararebana, birabatungura. Ati: "Ntacyo, reka twumve ibyo bari kuvuga." Papa Kendi ahita aterura ati: "Narinje hano kuba nagusaba imbabazi z'ibyo nakoze." Kendi ahita amwenyuramo, Lucky namwenyuramo, bahita barebana, mbese nawe byagutungura. Ati: "Nije kugusaba imbabazi rwose." Ati: "Nasanze nta kintu cy'agaciro muri iyi si nk'urukundo, kandi urukundo ruruta byose, ruruta n'amafaranga." Kendi ahita abyishimira, ubona biramushimishije kuba papa wahindutse. Lucky nawe biramushimisha cyane, bararebana, barafatana. Nuko papa we akomeza kuvuga ati: "Umbabarire, naragukosereje, ariko ubu ngubu rwose ndabyemera, mwashyingiranwa rwose. Nasanze nta kiruta urukundo, kandi ibintu byose biraza, ni iby'agaciro. Rero kuba mukundana nibyo by'ingenzi." Kendi ahita yishima. Nawe byakurenga, nawe byagushimisha kubona papa wahindutse, akemera kubana n'uwo ukunda. Aragenda aramuhobera, aramubwira ati: "Ndakwishimiye, papa wanjye." Ahoberana na mama wiwe, aramubwira ati: "Ndakwishimiye." Lucky nawe biramushimisha rwose kubona byibura bahindutse, bakemera ko abana n'umukobwa wabo akunda. Ahita avuga ati: "Ntabwo ari ibyo gusa by'uyu munsi bishimishije, hari ishimishije kuruta ibindi." Ahita yegera aho abika ibikoresho byiwe mu gihe Kendi akiri guhoberana na mama wiwe. Nuko aragenda ashakisha mu bikoresho bye, akurayo ka kabogisi k'impeta n'ubundi yari afite ubushize, harimo agapapuro. Wakwibaza se noneho haba harimo iki? Ese impeta yarayibonye? Ese byagenze bite? Amafaranga se yakuye he ko yari yarayabuze? Nuko arangije ahita amubwira ati: "Noneho twabana?" Abarebye babona noneho mu mwanya w'agapapuro harimo impeta. Kendi arabireba, biramutungura, abona ni ya mpeta yahoze yifuza kwambara. Amubwira ati: "Byagenze bite? Ni gute ibi ngibi wabibonye? Ni gute wabona amafaranga agura impeta ko nzi ko ihenze?" Umusore aramubwira ati: "Nasinyaga contrat bitewe n'ubumenyi mfite mu gushushanya. Nasinye contrat kandi ndabizi niwe wabimfashijemo byose kugira ngo nyibone. Ubwo rero nahise nkuguriramo iyi mpeta." Umukobwa ahita amuhobera, aramubwira ati: "Ndakwishimiye cyane." Ati: "Ndakwishimiye rwose, mukunzi wanjye." Nuko mama Kendi ahita abwira papa Kendi ati: "Nanjye ndagukunda." Nuko nguko bararebana, mbese biba ibyishimo.